Bavandimwe, nishimiye ko ndi kumwe namwe kuri uyu mugoroba. Ariko nabyo bikagera aho bihanirwa, maze bagaturana indirimbo z'urukundo. Indirimbo rero ifite icyo irusha imvugo isanzwe, kuko igera ku mutima, ikabasha gusesengura icyo umutima uhatse. Iyo witegereje kandi usanga nubwo abantu baririmba ku buryo bunyuranye, indirimbo ni imvugo itagira imipaka. Bityo indirimbo y'amaganya, naho waba uyumva mu rurimi utazi n'Igishinwa cyangwa se n'urundi rurimi, ntiyishira, kimwe n'uko indirimbo y'ibyishimo yigaragaza. Indirimbo zikagera aho zitaniye bitewe n'icyo zigamije. Bityo indirimbo zo mu bitaramo bisanzwe zikarangwa no gushimisha abantu, zikarangwa no kubaruhura umutwe, zikarangwa no kubarangaza, gushyushya urugamba cyangwa se kwizihiza abazumva. Indirimbo z'Imana zo zikaba zigamije gufasha abantu gusabana n'Imana. Ni uburyo abantu bakoresha kugira ngo baganire n'Imana, harimo kuyibwira, hakazamo ndetse no gutega amatwi. Ubu rero tumaze kumva indirimbo muri rusange, ndagira ngo ingingo ya kabiri tuganire ku ndirimbo z'Imana cyangwa se indirimbo za liturujia zifite umwihariko y'uko ari isengesho. No kuri gahunda hari abandi bagomba kuba barabigarutseho cyangwa se nabyo bizaza. Umwihariko w'indirimbo za liturujia ni uko uririmba aba aririmba kandi akaririmbira Imana, kandi nk'uko tubisoma mu byanditswe bitagatifu, ni igisubizo gikwiye cy'ubutumire dusanga mu ijambo ry'Imana, ari mu kiragano cya kera ndetse no mu kiragano gishya. Ahereye ku mirongo ibiri gusa, umuririmbyi wa Zaburi aragira ati: nimuze tuvugirize impundu Uhoraho, turirimbe urutare rudukiza, tumwuke imbere tumurata, tumuririmbire ibisingizo. Iyo ni Zaburi ya 94, kuva ku murongo wa mbere kugeza ku wa kabiri. Umuririmbyi wa Zaburi utumira: nimuze turirimbire Uhoraho. Iyo tugeze mu kiragano gishya, tukabona Pawulo mutagatifu hari aho agira ati: mujye mushimira Imana mu mitima yanyu, muyiririmbire zaburi, ibisingizo n'izindi ndirimbo mubwirijwe na Roho Mutagatifu. Aha muri kubonamo ibintu bikomeye cyane. Kuririmba Uhoraho, muririmbira ibisingizo. Ikindi, muririmbira indirimbo tubwirizwa na Roho Mutagatifu. Mpita mwumva rero ko bitandukanye na za ndirimbo zindi mvamutima umuntu aba afite imbere y'uwakunda, cyangwa se yumva asa ko ageze mu ijuru. Ubundi Liturujia inoze iteguye neza ni nk'intambwe umuntu atera agana mu ijuru, noneho indirimbo rero zikamufasha kuzamuka yihuse. Mutagatifu Tomasi wa Akwini yateye mu rya Mutagatifu Agusitini agira ati: indirimbo zikangura ubuyoboke mu mitima y'abaziteze amatwi. Gukangura ubuyoboke, indirimbo zacu ziramutse zihagarariye mu kubyina no gushayaya gusa, zidakangura ubuyoboke, zitari kugera ahantu zigira icyo aho zigera, abaziteze amatwi bagomba kugira ahantu zigera mu mutima wabo, zigakangura imitima y'ubuyoboke. Nuko abaziteze amatwi, ariko noneho ku ruhande rwanyu abaririmbyi, abanyamuziki, namwe ubwanyu abaziririmba, indirimbo muririmba zigomba gukangura ubuyoboke mu mitima yanyu. Biramutse bitabaye ibyo, mwamuhagarariye nko guhagarara ku muryango mukinjiza abandi, wowe mugasigara hanze. Ni ukuvuga indirimbo igomba gukangura ubuyoboke, ari abazumva ari n'abaziririmba. Nuko ubwo rero zigatera inyota umuntu wumvise indirimbo, agatahana inyota yo kongera kurarikira iby'Imana, harimo no kwemera kugengwa n'Imana. Birumvikana rero ko za ndirimbo ari zo duhimba, zo turirimba, iyo ntera indirimbo zitera inyota yo kongera kurarikira iby'Imana no kugengwa n'Imana. Birumvikana rero ko ari ikintu gikomeye Mutagatifu Tomasi wa Akwini agarukaho. Mu gitabo cya De Arte Musicae hari aho bavuga ko muzika ifasha abanyabyaha, kandi twese turi mu icyo cyerekezo, turi abanyabyaha. Muzika rero, indirimbo nziza yafasha umunyabyaha gusaba imbabazi mu ndirimbo ituma azamuka nyine, ava muri ibyo byaha, azamuka agera mu butungane. Indirimbo ya lituruji, indirimbo z'Imana zigomba gufasha umuntu ufite intimba kumva ko yahuye n'Imana imuhumuriza. Indirimbo igakomeza abanyantege nkeya, noneho n'abanyamwete ikabatera kudacogora. Birumvikana ko ari ikintu gikomeye rero, indirimbo za liturujiya zifite urwego rukomeye. Abatagatifu rero, abahanga mu bya teolojiya, inama nkuru za Kiliziya, abapapa ko bagiye basimburana, abepiskopi bagiye bagaruka ku mwanya wa muzika mu ndirimbo z'Imana, mu ndirimbo za liturujiya, mu buzima no mu buyoboke bw'abemera no mu butumwa bwa Kiliziya ku mpande zabwo bwose. Ni ukuvuga ngo indirimbo za liturujiya, indirimbo z'Imana zifite umwanya ukomeye mu buzima no mu butumwa bw'umukristo ku giti cye, ubuzima n'ubutumwa bwa Kiliziya muri rusange. Iyo ari ingingo ya kabiri, umwihariko w'indirimbo za liturujiya yari iyo ngingo ya kabiri. Iyo umuntu rero amaze kuzirikana ibyo, umwihariko bituma umuntu agaruka kuri mwebwe rero, abahanzi n'abaririmbyi. Ingingo ya gatatu, ndagira ngo ngaruke ku kintu gikomeye ugomba gutahana. Mufite umwanya ukomeye mu iyogezabutumwa no mu busabaniramana. Murakomeye. Umuntu amaze kureba izo ndirimbo za liturujia uko ziteye, umwanya zifite mu buzima, ni ukuvuga ngo mufite umwanya ukomeye. Inama nkuru ya Vatikani ya kabiri ibivuga neza. Abahanga mu muziki, ba bandi bacengewe n'ubukristu bemera, mwebwe nyine mbona imbere yanjye, bumve ko bafite inshingano yo guteza imbere umuziki nyobokamana no kongera ubukungu wifitemo. Iyo ni igitabo Position Sacrosanctum Concilium, nimero 121. Ni igitabo kivuga ibijyanye na liturujia n'ubuyoboke. Ingabire y'ubuhimbyi bw'indirimbo ifite akamaro gakomeye, akamaro kanini cyane mu muryango w'Imana, kubera ko ifasha ikoraniro kubona uburyo bwo gusabana n'Imana, gusenga rikoresheje indirimbo, gusenga umuntu akoresheje indirimbo. Nk'uko inama nkuru ya Vatikani ya kabiri ibyibutsa, muri liturujia Imana ibwira umuryango wayo. Muri liturujia Kristu akomeza kwamamaza inkuru nziza. Muri liturujia umuryango usubiza Imana yawo mu ndirimbo no mu isengesho. Iyo kiliziya isenga rero, iyo kiliziya iririmba cyangwa se igira ibikorwa ibi n'ibi, itungwa n'ukwemera kw'ababikora. Roho z'abantu zerekera ku Mana kugira ngo ziyisingize kandi zakire ingabire zayo z'igisagirane. Muri icyo gitabo rero kivuga ibya liturujia, umurongo wa 33. Iyo tuvuze rero ko indirimbo ifite umwanya ukomeye mu isengesho, tugomba kubifata muri rusange, ntabwo tugomba kubifata nk'akantu kamwe, kuko isengesho riragutse. Nk'uko mubizi, hari gusenga bucece, hakaba kuvuga uranguruye ijwi wenyine cyangwa se ufatanije n'abandi. Birumvikana ni uburyo bwo gusenga. Indirimbo rero ifite akarusho, nk'uko inama nkuru ya Vatikani bivuga, indirimbo zisingiza Imana ni ubukungu buhebuje busumbye ubundi buhanga, cyane cyane kubera ko indirimbo zisingiza Imana iyo zihuye n'amagambo zigize igice cya ngombwa cya liturujia inoze. Muri icyo gitabo kivuga ibya liturujia, umurongo wa 112. Kubera agaciro k'indirimbo, kubera agaciro ka muzika mu buzima no mu butumwa bwa kiliziya, ibikwiye kwitabwaho, wenda n'abandi baza gukurikiraho mu kubaganira baze kugenda babigarukaho. Ibikwiye kwitabwaho cyane cyane muri uyu muryango w'Imana uri mu Rwanda, Kiliziya Gatolika mu Rwanda iri muri yubile y'imyaka 125. Inkuru Nziza imaze igeze mu Rwanda. Birumvikana ko uyu mwaka ari umwaka udasanzwe. Iri huriro ryanyu ry'umwaka ni ihuriro ridasanzwe, ni mu mwaka wa yubile. Ubu rero yubile, nk'uko mubizi, hari gusubiza amaso inyuma, kureba ko abantu bahagaze bakareba n'imbere. No mu bijyanye n'umuzika, ihuriro ryanyu ribafashe gusubiza amaso inyuma, ihuriro ryanyu ribafashe kureba uko muhagaze, ihuriro ryanyu ribafashe no kureba imbere. Birumvikana rero ko hari ibyo Kiliziya ihimbaza yubile ibifuzaho. Ni nayo ngingo ya kane nifuza kugarukaho: ibikwiye kwitabwaho mu ndirimbo za liturujia inoze. Mushatse mwabivuga mu ijambo rimwe, bivuze mu ijambo rimwe navuga ngo ni ubwiza, la beauté. Liturujia buri gihe ikintu cyitwa la beauté, ibintu binoze. Muri liturujia ikintu cyose kigomba kuza kinoze. Kugira ngo bishoboke rero ntabwo byikora. Bikwiye kwitabwaho mu ndirimbo za liturujia kugira ngo liturujia igumane bwa bwiza, liturujia iba inoze, igomba kuvoma ahantu heza. Isoko y'amagambo y'indirimbo. Ngiye kubereka isoko idakama, isoko nziza. Iyo umuhanuzi yumvise afite inspiration, atangira kuzirikana ku magambo ari bukoreshe. Ikigomba kukuyobora ni uko agomba kuba ari amagambo asobanutse, magufi kandi yumvikana, igitekerezo cyumvikana. Iyo bishobotse aba ari amagambo anoze no mu mvugo mu Kinyarwanda. Niba uhimbye indirimbo mu Kinyarwanda, igomba kuba ari indirimbo nyine mu Kinyarwanda kinoze, kuko muri liturujia buri gihe ibintu biza binoze. Ntabwo wafata ibintu ubonye byose ngo ubishyire muri liturujia. Amagambo adakwiye, oya. Muri liturujia amagambo agomba kuba ari amagambo anoze. Biba amahire rero iyo ashingiye kuri Bibiliya Ntagatifu. Bibiliya Ntagatifu, Bibiliya Ntagatifu ari igitekerezo, ubutumwa ukura muri Bibiliya, nubwo wabuvuga mu magambo yawe, ariko ukirinda guhusha cyangwa se kubivuga ku buryo buteye urujijo. Iyo ari amagambo akoreshwa muri liturujia, nka tubabarire Nyagasani, tubabarire Nyagasani, amagambo Imana nisingizwe mu ijuru, amagambo y'indangakwemera, Nyir'ubutagatifu, Dawe uri mu ijuru, Ntama w'Imana, umuhanzi asabwa kutagira ibyo agabanyaho bitubya cyangwa se ngo yongereho bishobora guhindura icyo Kiliziya yifuza muri uwo mwanya. Niyo mpamvu umuhanzi agomba kwitondera iki gice, kuko aricyo ntango y'indirimbo. Amagambo akoreshwa rero agomba kubahiriza amategeko y'ururimi ndetse bikajyana n'amanota. Kujyana n'amanota. Birumvikana ko hari Amagambo mu Kinyarwanda washyiraho amanota bikavuga ikindi. Ugomba kubahiriza amategeko y'ururimi, noneho n'amategeko n'amanota bikajyana. Ni amagambo agomba kuba yifitemo ireme ry'ubutumwa, ireme ry'ubutumwa kandi ahuje n'inyigisho za Kiliziya. Muri urwo rwego rero, Zaburi n'ibindi bisingizo dusanga muri Bibiliya zifite umwanya w'icyubahiro, kuko zishimangira ubumwe bw'umuryango w'Imana wakoranye, kandi zigaha isura iboneye imihango mitagatifu mu mayobera yayo. Icya mbere naberetse ni isoko y'amagambo y'indirimbo, ariko hakaba n'ibikoresho rero. Nicyo ngarukaho ku rwego rwa kabiri, ibikoresho. Ibikoresho bya muzika bifite akamaro ko gufasha indirimbo kugera ku nshingano zayo. Hari ibifasha kumvikanisha injyana, birumvikana, nk'ingoma, ibinyuguri cyangwa se ikinanga cy'umudiho. Hari n'ibikoresho bifasha guherekeza no kuryoshya indirimbo nk'inanga na za gitari. Ibyo bikoresho byose bigomba gutegekwa n'indirimbo, kuko ariyo ibyo bikoresho bigaragiye. Aha ni ukubyitondera, uzarebe indirimbo zacu muri liturujia zacu, aho ushobora gusanga ibikoresho byanize amajwi ndetse n'ubutumwa, kandi ibyo bikoresho bibereyeho guherekeza, bibereyeho kugaragira. Ntibigomba rero kwisumbukuruza ngo birushe ingufu amajwi y'indirimbo ndetse n'ubutumwa. N'ubutumwa, kuko muri liturujia ntabwo ari ukushimisha gusa, kuko n'ubutumwa umuntu yakira. Ndetse wumva indirimbo, yumva amagambo, bigatuma ajyana namwe nubwo yaba atari kuririmba, ariko akumva mujyanye kuko ari kumva ubutumwa. Ikindi ni uko ibyo byose bigomba kubahiriza injyana gatolika. Injyana gatolika ubu ngubu hari ibyo umuntu abona abandi babona nk'ubukungu, ariko twe turi kugenda turekura dufata injyana zindi, kandi injyana gatolika ifite ubukungu butangaje. Amajwi meza rero no gusobekeranya neza amajwi, ibyitwa mu rurimi rw'Igifaransa harmonie, bigomba kwitabwaho. Aya majwi ya soprano, ijwi rya mbere riba izingiro mu ndirimbo, ijwi andi yose agenderaho, ijwi ryoroheye ikoraniro kuko ari ryo abakristu bagenderaho. Hari umuco mwiza umuntu yabonaga igihe cyashize, aho mbere ya misa abateguye indirimbo kugira ngo baze kugirana n'abakristu, Babwira, basaba nk'abakristo gusubiramo nk'inyikirizo. Ibyo rero ni ibintu tugomba kugarukaho, kuko ngo aho turi kugenda tugana ni korali iza gutanga concert, ubundi ni ukubicurika. Ubundi korali yari ikwiye gufata umuryango w'Imana ikawinjiza muri iryo sengesho, ku buryo rero n'indirimbo iyo ari yo yose, kubera ko buri muntu wese wakwigisha indirimbo yayifata, cyane cyane ijwi rya mbere, ku buryo muba mujyana, mutavuga ngo niba abakristo bayizi barabicira, oya, ahubwo baba bari kubitunganya iyo mujyana. Iyo baje gukurikira gusa bataha ntacyo batahanye, kandi bari baje kuvoma ku isoko. Ubundi agororiya nshyashya, kubera ko hari abahimba rwose, nubwo byafata igihe, gufasha abakristo ko iyo gororiya nayo bayiririmba bakayumvamo, baze kumva, ahubwo bakaza gufatanya n'abandi mu kuririmba gororiya. Zaburi, inyikirizo, ya nyikirizo yoroshye rwose, mukayisubirishamo abakristo. Zaburi mu bisabisho, niba uherutse guhimba akarimbo keza k'ibisabisho mu kwakira isengesho iri n'iri, abakristo wenda ari bose ntabwo bazabiririmba kimwe, ariko ubibabwiye mbere inyikirizo byibura, uzasanga liturujia yacu ihinduka, ntikomeze kuba konseri. Konseri yagira igihe cyayo, ariko mu gihe cya misa, mu gihe cya liturujia, abantu bakumva ko ari isengesho bahuriyeho. Ni ngombwa rero ko imbaga y'Imana imenya ijwi rya soprano byibura. Ku baririmbyi, ijwi rya soprano rikagomba kumvikana neza, amagambo akumvikana neza ku buryo ubwira umuntu akayasubiramo, kandi naryo rikwiye kugira abantu benshi. Iyo ari korali y'ibitsina byombi, ijwi rya soprano rihabwa cyane cyane igitsina gore, ariko ijwi ryo hagati rigendera hafi y'ijwi rya soprano kugira ngo riyongerere uburyohe, nko kuza rishyigikiye soprano. Nuko abantu b'igitsina gore bakaba aribo baberanye n'iryo jwi cyane cyane. Mwumve rwose ko nta hame kuvuga ngo ni ibyabo gusa, ariko hari abo usanga bibabereye kurusha abandi. Tenoro, ijwi ryo hagati, ariko kenshi rigera hejuru ndetse rikagera aho ritumbagira, rikaba riberanye n'igitsina gabo, kandi rikagendera cyane cyane ku majwi akuze, nabyo bikumva rwose. Base rero ijwi ryo hasi rifasha indirimbo kugira umunihiro, akaba ari ijwi ry'abagabo. Yewe ndirimba base. Icyo inama y'abepiskopi twifuza ni uko abahanzi mukomeza kwimiriza imbere amahame y'ukwemera kwacu ashingiye ku ijambo ry'Imana twahishuriwe. Ikindi ni uko tubifuza ko mwanoza mu ndirimbo imivugire y'Ikinyarwanda. Twese ntabwo turi abahanga mu by'indimi, ariko mu ndirimbo wumva ushaka ko abantu muzasanya n'abantu benshi, wakwegera n'umuntu uzi Ikinyarwanda kurusha kugira ngo murusheho kunoza. Ikindi ni uko indirimbo igomba kuza ijyanye n'imihango mitagatifu duhimbaza. Ahangaha sinzi naho mwarabonye muri za paruwasi zacu uburyo hari ubukene butangaje cyane mu guherekeza abitabye Imana. Guherekeza abitabye Imana, hari ubukene rwose buteye ubwoba, kubera ko hari indirimbo ziba zaramenyerewe zinameze neza zikunzwe, ukumva mu gihe baherekeje umurambo ni Uhoraho ari amahoro yawe, niba Uhoraho ari ibyishimo byawe, komeza inzira watangiye wicika intege, wahisemo neza Nyagasani muri kumwe. Ni indirimbo nziza umuntu aririmba mu gihe cy'amasezerano, ni indirimbo nziza cyane kandi twese twarayifashe mu mutwe, ndetse n'abazungu bazi kuyiririmba, no muri za korali z'i Burayi barayiririmba. Ariko mu gihe cyo guherekeza uwapfuye, umuntu witabye Imana, ubwo se uri ku ni ukuvuga ngo mu gihe muhimba mujye muvuga muti hari ubutumwa. Ahubwo mu gihe uherekeje uwitabye Imana, ikibambutse ni isengesho ryo gutakambira Imana, uyisaba ngo yakire umuyoboke wayo, unayishimira ko yamuduhaye, muragiza Imana, ndetse ukaba wagira n'indirimbo itanga amizero y'izuka rihire, kugira ngo abasigaye batiheba, badaheranwa n'agahinda. Nuko imihango mitagatifu duhimbaza, ibi rero bisaba kwemera kugisha inama, gufashwa, kwemera kunganirwa no gukosorwa. Ntibikwiriye ko umuntu arota ahimba indirimbo bugacya yageze mu kiliziya ntawayirebyemo. Mu gusoza rero, basaseridoti, bakristo, bavandimwe, banyamuziki, turashimira Imana yo yaduhunze ingabire z'igisagirane, itugira abana bayo muri Yezu Kristo. Turayishimira impano zitandukanye yaduhaye muri rusange n'izo yahaye buri wese ku giti cye. Hari ubwenge, umutima, amajwi meza, ubuhanga mu guhimba, kubangukirwa n'ibindi byose. Nk'abepiskopi banyu rero turabashimira uburyo impano Imana yabahaye mwazikujije, zikaba ziri kugirira umuryango w'Imana akamaro binyuze mu ndirimbo muhimba, mu makorali muririmbamo, abenshi munaherekeza, no muri liturujia muri rusange. Ibaruwa yanyu isaba ko mwakwemerwa na Kiliziya mwandikiye Nyiricyubahiro Antoni Karidinali Kambanda, Arkiyepiskopi wa Kigali, akaba ari perezida w'inama yacu, inama y'Abepiskopi Gatolika mu Rwanda, yatugezeho. Ubwo izahabwa igisubizo mu buryo no mu gihe gikwiye. Hagati aha mukomeze ubwitange aho muri mu muryango w'Imana, ariko mugira uruhare mu buzima no mu butumwa bwa Kiliziya, namwe ubwanyu bibabera inzira yo kwitagatifuza, namwe ubwanyu bibabere inzira yo kwitagatifuza. Bitabaye ibyo ni ukunyagwa zigahera. Ibyo mukora nta gaciro iyo bitababereye inzira yo kwitagatifuza. Ugufasha abandi kumenya Imana no kuyiyoboka, namwe mubyungukiremo. Hagati aha rero munagira uruhare muri za komisiyo ziriho, komisiyo y'imihango mitagatifu, imihembarize ikwiye y'amasakaramentu. Iyi komisiyo iriho mu rwego rw'inama y'Episkopi. Turifuza ko buri diyosezi yagira iyi komisiyo kandi ikora neza, ndetse tukifuza ko iyi komisiyo yamanuka ikagera muri za paruwase igakora neza, ku buryo iba ishinzwe gufasha abantu kugira liturujia inoze kandi ifasha abantu kwitagatifuza mu guhimbaza Imana n'abayo. Mukomeze mugire uruhare rero muzana umuganda wanyu ushingiye ku mpano mwahawe n'Imana. Mwemere ko mugomba kunganirwa n'abandi bafite ubundi bushobozi nk'ubuhanga bya teolojiya, aho mufatanyije muri komisiyo mu rwego rwa paruwasi, mu rwego rwa diyoseze, mu rwego rw'igihugu, mwazana umuganda wanyu kugira ngo mu gihugu cyacu Kiliziya Gatolika mu Rwanda ihimbaza yubile y'imyaka 125 turusheho kugira liturujia inoze irangwa n'ubwiza kandi koko Imana isingizwa mu bayo. Ndagira ngo Imana yabahaye impano yihariye yo kumenya umuzika, guhimba n'ibindi byiza Imana yabahaye. Mufashe umuryango w'Imana gukura muri urwo rwego, umuziki uhimbaza Imana. Narebye abagize iri huriro, ndagira ngo bashiki bacu, abakobwa bari hano, ababyeyi bacu bahaguruke tubahe amashyi. Muri bake beza. Ndagira ngo tubigereranye n'umubare w'abakobwa, ababyeyi bacu, bashiki bacu bari mu makorali hirya no hino. Murabona bihuye? Aho nagiye ngera hose njya nitegereza abakobwa, bashiki bacu, ababyeyi bacu, nibo benshi, nibo benshi, nibo benshi baritanga ku buryo butangaje. Ndagira ngo dukore ibishoboka byose kugira ngo abashiki bacu bagaragare ku buryo bufatika, ndetse mu ihuriro nk'iri ngiri Mu myaka iri imbere, imyaka 2 iri imbere, 3, nk'uko aba ari bo benshi muri za korali, na hano bazajye biganza. Kuko nzi neza ko habaye impinduka nyinshi mu buzima bw'abantu no mu myumvire yabo. Abibwiraga ko umukobwa adashobora kwiga siyansi, ubu ngubu byarahindutse. Abari kumwe na musaza we basanga rwose ubushobozi barabufite, impano barazifite, ndetse bo buriya bwo bafite icyo baturusha, bafite umutima wagutse, umutima w'urukundo, ku buryo n'ibi ngibi tuvuga byose, urukundo rw'Imana, niyo mubabona muri za kiliziya nibo ari benshi, ndahamya ko indirimbo zabo n'uburyo bwabo bwo kwegera Imana byakungura umuryango w'Imana. Ndahamya ko tubitayeho kandi tukabishyiramo imbaraga, kubigisha solfège, kumenya amanota, nuko kimwe rero na bagenzi babo, abana bato bakura, hari experience njya mbona muri Pueri Cantores, ni amwe mu matsinda y'abana bigaragara rwose ko abana bafite impano nyinshi. Ihuriro rero ry'abanyamuziki, mugire na gahunda yo kureba uburyo mwazamura abakobwa bashiki bacu, kandi muherekeze abatoya bafite impano zigaragara, mubabe hafi, mubaherekeze, maze mu gihe kiri imbere tuzagire abanyamuziki bose bafashe umuryango w'Imana guhimbaza Imana ku buryo bunoze. Mwese rero Imana ibahe umugisha, Imana nisinyizwe mu ijuru, no munsi abantu ikunda bahorane amahoro.